So ndagira ngo ngubyire Chriss Eazy afite indirimbo bita Basi Sori, ni indirimbo amaze gushyira hanze sample ashobora kuzasohora mu gihe kitarinze n'icyumweru. Nakarimbo yise Basi Sori ni indirimbo nziza cyane yakozwe na Element. So ikintu twakubwira ubu ngubu rero, gerayo kuri channel ye ubashe gukora subscribe ndetse na follow kuri IG kugira indirimbo itazagucika. Ni indirimbo ikoze neza ku kintu bita amashusho, cyo ntago ari ikintu twakirwa tuvuga kuri uyu muhungu, kuko nyuma y'uko amaze gusohora Imana ikamuhereza ibintu byinshi cyane, yamuhaye hiti zitagabanywa. So turagira ngo tubabwire ati wana iyi ndirimbo Basi Sori mu screaming, mu sharing, ku buryo iwana azajya kuyishyira hanze ari indirimbo imaze kugera kure cyane, kuko mwumvishe sample yayo ni nziza ntakitwaye. So nkwibutsa gukora subscribe nanjye kuri YouTube channel yacu yitwa New Rwandan Songs, kugira ujye ubona updates nyinshi zitandukanye. So nibyo twari tubafite uyu munsi, ko Chriss Eazy afite indirimbo hanze gusa ntabwo yarayisohora, ntabwo yari yatangaza itariki yo kuyisohora, gusa turatekereza ko ashobora kuyisohora muri iki cyumweru bidatinze. Indirimbo ikwiye kuba yabagezeho. Mo kuri YouTube channel ye afiteho indirimbo zigera muri enye. Yingi urumva n'indirimbo ya gatanu agiye gushyira hanze, zose ni hit nziza cyane, mwagenda kamu screaming of videos muri iyi minsi. So the next ugira ngo ubu ni ibintu byiza cyane. Yasogaze gusa ikintu nakubwira cyo wamenya nuko anytime iyi ndirimbo ya Chriss Eazy izagera hanze tuzayibamenyesha, kuko ni indirimbo nziza, muziki nyarwanda utangiye kugera ku rundi rwego, ibintu byiza cyane. So kura subscribe reka musigiremo ako gasample yabashije gushyira hanze, ubundi nawe ubuka vayibiwe. Basi Sori, sinisubawe.